Yes, turizera ko mwaramutse neza aho muherereye hose hirya no hino twongeye kubaha ikaze muri showbiz trend Jacobin. Mwaramutse gute? Mwaramutse neza cyane. I'm fine. Yeah. Tayari. Kuwa kane. Thursday. Hababura amasaha make ngo tujye. Thursday wundi kuri njyewe nyine bari ndende impera ndende sha. Nawe urimo yita Jean Dredd. Ariko ndayishimira nyine. Buri wa kane mba meze fresh. Yes, bari fresh turizera ko namwe aho muherereye mudukurikiye mumeze fresh. Nimba utanameze neza kubera ko ntabwo abantu bose baba bameze neza. Ariko ubuzima buri flat. Yego, ubuzima ntabwo buri flat. Yeah. Ariko icya mbere ni ukwizera Imana kandi ukanasenga. Ibitagenze neza ibyo wakoze ntibicemo aho byapfiriye wahabonye ahubwo hakubere isomo. Hakubere isomo ejo uzaza ukosora kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza cyane. Uyu munsi ni kuwa kane. Yego. Kuwa kane udasanzwe. Uyu munsi ni ku munsi wo kuwa kane mu kwezi kwa gatandatu. Kwa kane showbiz trends turahabaye nanone kugira ngo tubane namwe mu makuru y'ibyamamare mu makuru abari guca ibintu cyangwa se ari kuvugwa hirya no hino ariko duhaye ikaze abantu bose badukurikiye ariko tujye gutanya na quote of the day. Yes. Nk'uko bisanzwe reka tubanze duhere kuri quote of the day hanyuma turagaruka dusoma ubutumwa bwa chap chap nyuma yaho bari ku murongo bakibona ubundi ikiganiro Shopping Friends kigiyemo batabatangira kohereza ubutumwa. Yego. Tuhita tubusoma tumaze kuhu. Tuhita tubusoma chap chap. Reka tubanze tujye kuri Court of the Day. Yeah. Court of the Day y'uyu munsi iravuga ngo there are no secret to success. It's the result of preparation, hard work and learning from failure. Genekereje mu Kinyarwanda ni nko kuvuga ngo nta rindi banga ridasanzwe ribaho ry'ubutsinzi cyangwa ribaho kugira ngo umuntu agere ku ntsinzi. Ni ugukora cyane. Umusaruro wo gutegura gukora cyane no kwigira ku makosa. Ari byo nemeza. Cyangwa se aho uba fail ubundi ni nko gutsindwa. Ibyo watsinzwemo ukabyigiramo ubundi ntarindi banga gutegura nini gutegura gukora cyane no kwigira muri ya makosa wigeze gukora gutegura ibintu byawe neza ushyire ku murongo uvuga uti ibintu ndabitegura gutya ndabihe icyerekezo kimeze gutya mbikore gutya mbijyane gutya hanyuma ukore cyane ariko aho bipfuye wigire kuri aho ngaho kuri ayo makosa cyangwa kuri iyo feri. Ya one time utazasubira mu ikosa nicyo kintu wundi cya mbere kibabaza usubira mu ikosa ryabaye ukaribona ko ari cyo cyabaye ariko nanone ukongera ukabikora. Regret cyangwa se kwicuza kw'icyo kintu ntabwo kijya kiguha amahoro kuko ushobora kuvuga ngo uko byari byarambaye kuki ntigeze ntekereza gukora izindi nzira kuko akenshi iyo duhuye n'ikintu mu buzima utuvuga ngo niyo utsinzwe utuvuga ngo kandi iyo mbikora kuri radiyo ariko ntitubona nyine ikintu wagombaga gukora icyo utakoze n'icyo wagombaga gukora rero once gisubiyemo ahubwo kora icya kintu utakoze kugira ngo ibintu bigende neza kugira ngo utongera gutsindwa nanone. Yes, iyo niyo quote of the day twatufite uyu munsi hanyuma nyuza amaso mu butumwa bwa chap chap bubiri butarenze butatu. Mera ngiye gusoma iya mbere ya kabiri ati salama Ivana Jacobine umeze mute ndabakunda cyane banyita niyo nzima uturuka ijabana abantu bose bari yes tumeze neza niyo nzima nawe tuzera ko ahijabana ya nyuma ati morning Ivana Jacobine tubahaye ikaze mu kiganiro ndabakunda cyane ni Josiane Inyamirambo urakoze cyane Josiane natwe turakwemera ya nyuma ati morning Ivana Jacobine tubahaye ikaze mu kiganiro niyo ati hey Jacobine nsuhuje Ivana mbaye neza cyane ati mutubwire amakuru ya Big Bang Bishanya muraba mukoze ni Ibrahim mu Gakenke abantu bose bari mu Gakenke bari buri ntara yose iri mu gihugu ndetse n'intara nyine ya gatandatu abantu dukurikiye uri hose reka dutangiranisha na Shopping Friend y'umunsi by'umwihariko reka dusuze abantu b'irubavu babashyize muri guma mu karere ariko ni kubw'ubuzima bwacu ni kubw'ubuzima bwanyu so bugomba kubyumva kandi mugakomeza ejo nta muntu wigeze
gukira covid ahubwo harabitabye imana rero birakwiye ko dukomeza dukomeze dusanga bateshutseho gatoya kwirara kumva ko covid ngo yarangiye cyangwa ibintu babirekuye no nyaboneka mureke dukomeze twitwararike icyorezo ntago kirashira komeze twubahirize amabwiriza ariko hari indi nkuru ndabonye ejo bundi ivuga ko ngo mu mezi atandatu rwose abanyarwanda kujugunya dupfukamunwa birashoboka kuko abantu benshi karatubangamira dufatanye kugira ngo twirinde turinde na bagenzi bacu yarango tutujugunye amezi atandatu asigaye umwaka utaha tutangire tumeze fresh ariko urumva birasaba kubahiriza birasaba ko wumva ibyo ubuyobozi budusaba amabwiriza ariho tukayakurikiza hanyuma mbere yuko dutangira kubagezaho amakuru reka tubanze tuvuge kuri aka kantu ejo ikiganiro cy'ejo ikiganiro cy'ejo Jacobine nabonye congratulations ko mona twabanye ejo twabonye wabonye ko byasabagiye ahantu hose ibintu biri gutrendinga cyangwa se biri kwamamara ku mbuga nkoranyambaga kandi n'ubundi biri muri showbiz nubwo ari ibyacu ariko rero ntabwo twabura kugira icyo tubibabwira ntabwo twabura icyo tubibabwira kubera ko twabonye comments zigiye zitandukanye no ku mbuga zigiye zitandukanye ahantu abantu batandukanye bagiye babikwirakwiza mu by'ukuri ntabwo turiho kugira ngo dukreye urwango n'abantu n'abahanzi cyangwa n'ibyamamare turiho kugira ngo twubake showbiz niyo mpamvu ikiganiro kiriho ntabwo kiriho kugira ngo twubake urwango n'abahanzi cyangwa abantu ba muri showbiz turiho kugira ngo ahubwo natwe dushyire agatafari kacu mu rugendo rwo kubaka iyi showbiz yacu hano mu Rwanda ikindi twavuga ntago niba nko kubaka inzu abantu babizi ubwubatsi barabizi ntago abubatsi bose bubaka kimwe no kuvuga ngo umuntu ukora amatara n'umuntu uri bukore kuri fondasiyo bose ntago bubaka ibintu bimwe nta nubwo babarize bimwe ahubwo nuko twibwira ko kubaka nyine hari ukubaka tukajya mu mujyi umwe ngo nibi ibingibi tuvuga ngo itangazamakuru muri showbiz mu Rwanda tugomba kuvuga ngo ibyiza ngo umuhanzi yasohoye indirimbo ngo ni nziza ngo ese amafaranga yari arimo ni byiza rwose ibyo natwe turabikora ariko ntabwo ari ibyo tuzakora gusa kugira ngo showbiz igarukira umuziki cyangwa se showbiz nyarwanda ego ntabwo showbiz igarukira ku muhanzi kuvuga ko umuhanzi yasohoye indirimbo no gutaka ko yakoresheje amafaranga menshi muri izo ndirimbo ze no kuvuga ko agiye gukora igitaramo cyayambaye neza ntabwo ariho showbiz igarukira showbiz n'ahandi n'ubuzima bwabo ba stari buzamo nicyo kintu rero twibeshyaho gatoya nagiye mbona abantu bagiye batandukanye batasobanukiwe neza twebwe ntabwo tuzaza tubabwira gusa ngo umuhanzi yasohoye indirimbo umuhanzi yambaye neza ibyo ntabwo byaba ari showbiz turi kubaka ntekereza ko umuntu ejo twahamagaye abantu ntibabyumve neza cyangwa se ntibitange ntibize kurangira neza ntekereza ko iyo tuza kuba twaramubajije indirimbo nshyashya cyangwa iyo tumubaza ibijyanye n'indirimbo ntabwo biba byaragenze kuriya ntabwo yari guhita ava ku murongo ntabwo yari kuvuga ko twamusuzuma video abantu bayibonye ibyo babonye byari bihagije ntabwo ari ukuvuga ngo bakase agace gatoya wenda n'ikiganiro cyose kirahari bajya kuri YouTube bakareba gusa ikintu cyagaragaye cyangwa se njyewe icyo nabonye bitari ku ruhare rw'umunyamakuru mu buzima tubaho tugomba ku respect wowe ubwawe uyihe mu byo uvuga ndetse uyihe n'abagukurikiye yego hari umuntu nabonye muri comment benshi banditse baravuga ariko ikintu cyansekeje ntabwo ikiganiro ariko ari twe twagikoze ahubwo niyo haza kuba ari undi munyamakuru wagikoze ngiye ntabwo nari ku blaming umunyamakuru yego iyo ubizi neza ko ari ikosa wakoze ntabwo turi kubura rero kugira ngo tujyane neza abantu babifashe nyine kutari iyo umuntu akubwiye ngo iva umbabariye sha natinze none ibi ngibi nibi uri kumva kwiyekisiza ko watinze ni ikintu cya mbere kandi yabyemeye yabyakiriye niyo nshobora kukubwira ati oke watinze ni none inama twe dufitanye ubwo naho ubutaha cyangwa se nta mwanya mfite bikarangira utumva ko nyine uri mu makosa ariko nakumvise rwose watinze ati none ibintu ufite rwose ntihagire n'ikintu mbwira kandi wamaze kubyumva icyo ntabwo ari ubutore ibyo birahagije
ntabwo birahagije reka twere no kumara umwanya gusigiye ari nuko showbiz ntabwo igarukira kuvuga indirimbo z'abahanzi ntabwo igarukira kugutaka ko bakoze ibintu byiza n'ibindi byose tugomba kubivuga ahubwo mwe mukurikira showbiz trend muzaje mudufasha na bya bindi bakoze bihishe muze mu bitubwire ariko mbonye no mukaje icyarabizeza nuko twebwe tutazasubira cyangwa se tute umurongo tugitangira kiganira twari babiye ntabwo tuje gushimagiza ntabwo tuje kunega ahubwo tuje kureba ukuri guhari ukuri guhari muri showbiz tuvuga ibintu uko biri ako kari agaciyemo kugira ngo dukore comment duse nk'abasoza ku kintu kijyanye by'umwihariko iriya nkuru ntanubwo irarangira ntabwo irarangira kubera ko ntabwo ari bari yabonyine bahawe amafaranga ntabwo ari bari yabonyine batsinze iriya rushanwa haracyari n'abandi benshi so byanze bikunze rero tuzayikomeze uyu munsi nuko twagombaga kuba tuyiretseho gato yakwako dufite n'ibindi tuba tugomba kuvugaho niko bimeze reka twigendere by'umwihariko uyu munsi tubafite uyu mutumirwa we noneho sinzi ibyo bari buze kuvuga uko birabiga tubafite uyu mutumirwa turi buze kwakira mu minota mikeya reka tubanze tubanyuriremo izi nkuru dufite uyu munsi Miss Jolly murabizi ko ari muri Tanzania twarababwiye urugendo rukore muri Tanzania ku bijyanye no gutegura ishyamba rya Miss East Africa ku munsi w'ejo bari bakiriwe mu nteko ishinga amategeko ya Tanzania ari kumwe n'itsinda ryose bari gufatanya gutegura icyo gitaramo muri kubibona ni Miss Jolly aha bari basohotse ni Jolly uyu mukobwa wundi wambaye ikanzu irimo imirongo niwe uhagarariye irushanwa rya Miss East Africa yego ababandi n'abayobozi mu nteko muri kubona na Babutare ni manager wa Diamond uri iruhande rwa Jolly uri ibumoso bwa Jolly n'abandi bagiye batandukanye babakiriye rero bari mu nteko basobanura uko bimeze n'ibindi bigiye bitandukanye nyuma yaho Jolly yaganiriye n'abayobozi batandukanye muri kiriya gihugu ku bijyanye nyine n'ububanyi n'amahanga harimo n'umuco n'ubukerarugendo yego baganiriye kuri ibyo byose abo ni abaminisitiri babiri uyu w'ubururu ni minisitiri w'ubukerarugendo yego uyu wundi wambaye ibijya gusa umweru uri ibumoso uri iburyo bwa Jolly twebwe kuri twe ni ibumoso ni umuyobozi mu nteko ishinga amategeko hari muri Tanzania so urumva ni ikintu cyiza kuri Jolly kuko CV bizamutse bizamutse kandi nibyo twifuriza byibuze yaba abamisi bose ababaga abamisi bakoraga bageraga kuri level nk'iyi ngiyi byarushaho kuba byiza ubundi Jolly kugira ngo ahagarare hariya nuko hari icyo afite bamubonye nabo batakubonye ngo bakwizere cyangwa icyo kizere ugihabwe rero ikizere kisaba gukorerwa baragikorera hanyuma ukagaragaza ibikorwa yego Jolly buriya ni umuntu kabisa ni fighter ni good fighter biracyategurwa ntabwo irushanwa riratangira ariko mu minsi iri imbere rizaba ritangiye baracyabitegura hanyuma reka tuhite dusimbuka tukiri hariya muri Tanzania n'ubundi umuhungu wa Katauti Amadi yabyaranye na Oprah yitwa Ndikumana Krish uyu mwana ku iryo zina ntabwo ari iry'abahinde byenda gusa nk'abahinde mu mpera z'icyumweru dusoje uyu mwana yahawe ukaristiya mu itorero mu idini rya Catholic nguwo urabona ko amaze no gukura amaze gukura yahawe ukaristiya abagatulika barabizi cyane inzira step umuntu agenda anyuramo rero yari ya nibyo habanza kubatizwa ko umuntu abatizwa akiri muto nyine rero yari yahawe akora ikirori gikomeye abana mama yamukoreshereje ikirori gikomeye kizamo abahanzi batandukanye ibyamamare ari muri Tanzania barimo ba Diamond yari ahari Diamond nguwo none ikintu cyashimishije cyantunguye uyu mwana Diamond yaramubaje ati ngo uhiyihe gift ati nanze kuzana gift kugira ngo nkubaze icyo ushaka arambwiye ati wowe urashaka ngo uhiyihe gift aramureba arambwiye ati uzi gift nshaka ati reka mpamagara abashuti banjye baze ubasuhuze munifotoze
rwose tuzanye ari gihe ufite nk'inshuti kambye amashango wazampunza na Diamond yes ruva yahise ahamagara abashuti be nk'icumi baraza hariya basuza Diamond barifotozanya aravuga ati iyo niyo gift nashakaga ariko nyine nk'umuntu w'umukapo Diamond na gaviriye maho yanze kubira muri Tanzania gutanga amafaranga abanza biri mu muco wabo yahise akora mu mufuka abari note aramupfumbatisha undi arigendera hanyuma turi kugana ku musozo w'aya makuru kugira ngo tite twakira umutumirwa tubafitiye Princess Priscilla asigaye yitwa Sila yego yakoze afite indirimbo nshyashya yasohoye indirimbo nshyashya umwajya kuri YouTube mukayireba Mico the Best nawe yasohoye indirimbo ya ndirimbo yaritegerejwe yitwa Amabia yego ndi kubona link yayo bayimpaye nonaha nawe yageze hanze mwajya kuri YouTube mukayishaka Juno Kizigenza nawe twari tunamufiteho inkuru ariko ntabwo twayivuga tutamufite live ubu ngubu tuvugana ari muri shoot ya video nshyashya niyo mpamvu bitakunze ko tumubona ariko nawe ari gutegura indirimbo nshyashya igomba gusohoka muri iyi sama buriya nitumubona inkuru ye irabitse mu inkuru ntabwo isaza hanyuma ndumva amakuru twari dufite yaba ari ayo ngayo reka kapo na tufashe gatoya twakire umutumirwa tubafitiye uyu munsi aza kwivuga uyu nguyu ntuge kure abishoboye aratwi aga turi umugabo none wabo dufite umutumirwa no bari bakibaza ko no muraperi n'umukobwa cyangwa n'umuhungu n'umugabo baratungurwa tu kandi nziko bari buze kunyurwa kapore ka tugende gatoya duhe ikaze umutumirwa ubundi tuze tuganira nawe byinshi bitandukanye turizera ko tutabatindiye nk'uko twari tubabwiye ko tugomba guhita tugaruka tugarukanye umutumirwa w'uyu munsi my friend ni umuntu mukuru arengeje imyaka 18 ntago ndiwe umuvuge niyivuge murakoze cyane ni Sandra Gihana nk'ibisanzwe utanze ndumva rwose aho ngaho rwose ntagi wawe utakuzi yerekeje hehe ariko abantu bose badukurikiye ntabwo nyinyifa kwivuga kandi ukimbona tubona ko ari Sandra Gihana ibyo bita gukora izina none ariko ngo gukora izina si umukino no nagaruka wewe byagutwaye imbaraga zingana iki kugira ngo abantu bose ubu ngubu utakuzi ari no mu makosa bitewe nuko ngaragara ntabwo byangoye ngaragara gute rero cyane cyo mubakire ngaragara umuntu wese ubabara ababara rega mushake mubabare nese ko ariho bimeze nyine bazababara ariko tubeho yes babwita ababare mukomeze mwababare cyane tuzamamara mudufane mukomeze mubabare ariko mudufana zakomeze neza cyameze neza cyane ndashimira imana murakoze cyane no mukinyi wa filime akaba umuhanzi n'iki kindi akaba nyine n'umutwitsi kuri kubyibagirwa mana yanjye arabyibagiwe baramujyanayo baramujyanayo yes yitwa Sandra niyo twakiriye uyu munsi tugiye kuganira ubundi Sandra abantu benshi ibyo barakuzi
nkuko wabivuze ntawe uranzi ari umuziki na filime duhere ku kihe duhere ku muziki kuko filime narayisezeye yego duhere ku muziki nyine hari buriya njye muri filime narabisobanuye kenshi njye muri filime nagiye mu nshaka connection narayibonye nese simba afite namwe umumaro wayo wararangiye nagiye muri filime atari uko nkumva ikunze cyangwa nkumva mfite impano yo gukina filime no nashakaga connection ituma njye nzazamuka mu muziki wanjye none narayibonye kuko byatumye namwe mbamenye na blag filime utipa nijiriye mu muziki cyane rwose ubu buharye bumaze gushyira hanze indirimbo zingahe indirimbo ebyiri hari iyitwa ndagumiwe n'indi yitwa imbere uragumiwe iryo zina uragumiwe ntago ngumiwe njye nabwiraga abakobwa bagumiwe wabwiraga gute rero tubwiraga gute mwendirimbo hano mujye mwemerera abahungu bose ko ntago uzi iri zina n'irizarumba ese mubese mubebi narya umubebi ariko reka mubwire buriya njya kwandikira indirimbo narebeye ku bintu byinshi pe njye nakuriye muri adeperi nakuriye mu rusengero mbona abebi benshi bagenda bagira mirongo ine mirongo ingahe batarabona n'ababatereta njye banangiriraga ishya ariko njye nyine nanitereye neza bakajya bandeba bakangirira ishyari ndavuga ati ubundi ubu ngubu wakwandika indirimbo ibavugaho nkindi ku bandembere nanjye nyine mbabaza abahetazi waherewe ryari uteretswa ku myaka ingahe ko wumva aho ngaho bari bageze muri mirongo ingahe bakugirira ishyari ku myaka ingahe ngiye guhura nakuranye n'igikuriro nahereye nko ku myaka cumi n'ibiri icumi gutyo kandi nagize cumi n'ine neretswa n'umusore w'imyaka makumyabiri n'icyenda urumva ibaza aho ngeze aha ibaza abantu bato n'imyaka bafite ubutumwa bugufi nanjye ntekereza ubwo niba warahereye kuri makumyabiri n'icyenda wageze muri mirongo irindwi ariko nyine icyo nshaka kuvuga impamvu nanditse iyo ndirimbo namaze kubona ko abakobwa kenshi nibo babyitera umukobwa aricara arabizi neza ko uko agaragara akwiye gushakwa n'umusore utwara moto ariko ari kwirirwa yizamura ibiciro ngo ndashaka umugabo ufite imodoka no sanga wa moto niwe ukubereye urimo kuza gukomeretsa ntabwo mbakomerekeje hari abantu ngewe nzi wenda bari bafite n'ubushobozi buke ariko agashaka n'umumiliyoneri nyine ibyo bibaho cyane impamvu mvuze gutyo ni imwe nyenshi urakundije gutya sandrine nkumva ngo ngewe nzashaka umugabo urenze n'iki bari n'ababyeyi babigiramo uruhare ugasanga uza kwerekana umusore iwanyu ni umusore uciriritse ni umusore nyine uri kuri revo yawe ariko iwanyu ko bashaka gushaka mu mugabo urenze ngo w'umumiliyoneri ngo ufite amafaranga baramwanze baramwanze ariko uwo nguwo si wamwanze hari igihe nawe uzamubura nawe undi uri hasi yiwe umubure kuvuga ngo bajye bashakana n'abo bahuje ubushobozi si ibyo ngibyo ntago ari ibintu nyine ariko kuri kino gihe mpande amafaranga ntiyari gukora ngewe nta n'umusore uzanahita udafite amafaranga reka reka ubu udafite ikinote ntabigende ahubwo wanzure ukuntu mpagaze nawe urazifite inote ariko wanzure cyangwa ndiwe mbwira ngo uraza kunyereta reka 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 rwose ntabwo biba byose ariko rero inama nabagira ntimukajye mwumva yuko ngo umusore ngo ni uko ngo aciriritse ngo ni uko nimbona ko afite urukundo mwemerere nimbona ko mujyanye nkange sinshobora gukundana n'umuhungu nsumba afite urukundo se afite urukundo ariko se musumba nta n'amafaranga afite ariko se urumva wowe basi nibura mbe musumba ariko afite n'amafaranga ariko se bazi dakapera kuri iyo ndirimbo ubundi umva ibumba ibintu byinshi bazi dakapera ok iravuga ngo none dore imeze mu rugo n'ababyeyi barandambiwe mugire inama ese nkora iki sinavaga mu rugo ngo ngere iyo ngiye narabona intwara kubera igikundiro none ubu ngubu ndi nagere iyo ngiye narabona intwara kubera igikuriro uri kubyumva byatangiye ari igikundiro
None umunsigaye mbara nari fite igare kubera igikuriro. Mana, tumukecu tugufashe je. Ariko naga rindi bivugaga we. Jamais. Na. Watagaga. Ngiye ndatwika hagasha koko. Mana, muzasore banereta. Naga rindi jewe. Ngiye natangaga ubutumwa. Kuranga bahanzi ngo nijwi rya rubanda. Ya, ntago ndi kwikina rata ariko nyine hamwe mu gihe menye ubwenge. Akora ndirimba neza bwenda we. Sandra, watubwiye ko kuriye muri ADP. Yego. Kigira umva umwana wo muri ADP uteretwa angana gutyo ngo abantu baguterekaga ntabwo babonaga ko barengereye rega ndi mwiza ari abahe ni abakristo b'abasengero mugana ba ADP akenshi kuva ku mu ishuri ryo kurepeta wava kurepeta ugataha abo bantu mwahuragaye ariko se nimba ndi mwiza mbizire ngiye ndi mwiza rero ubwo banereta nyine babaga babona ko ndi mwiza twahuriraga he teka buri reka nkubwire muri ADP kera cyangwa amadini ya kera atadukanye nayo kugeza ubu ngubu na pastor ubwo barakwiteretera really yes ariko ubu ngubu nyine bitandukanye nini bya kera hari uwo guteretse umwese sha abapasteri ubwo je wakoze ibimana bituma mvuga byinshi mana nge nago nagushije pastor n'abantu bajya bavuga ngo Sandrine ngo yagushije pastor n'iki n'iki no nigushe nigute nkugusha kandi uri pastor ngende umunyabyaha wagakwiye kunsengera bo nkakizwa muri mwe cyo nkurusha gukizwa kuko ndakugusha ukamurikira sinzi ko ari abapasteri abapasteri bari ibintu bikora abapasteri bigeze agusengera bose iyo baje baragose bina njye kubwira reka ndaza kubwira nyuma ya kamera oya wakubwira hari ibyo tubwire hari n'abapasteri ngo basigaye bajya kuryama n'abakobwa bakabanza bagasengera ibintu nyine ngo bakabanza bakabyeza igo mpamvu mbivuze muri ubu buryo ngiye ntanga ubuhamya mbivuga ugasanga abantu baramfata nabi bakumva ngo ndi bunda sibyo pasiteri bakumva ngo ndi gushaka hiti no ntayo nshaka kuko narayibonye simunzi muranze nta kindi kintu nyine nshaka nikimenye imenye ngiye najabutse n'idini buryo nta n'ikintu waza umbwiye ni byo kujya gusenga wapi harya ubundi nsengero zubatse mu mudugudu reka reka ntago nkibyibuka ariko kubera ko abo nafataga nk'abantu bakomeye kuri njye cyangwa abantu bandusha gusenga abantu bakanjyanye mu nzira nziza nibo batumye ngwa njye nari nsanzwe n'ubundi ndi umunyantege nkeya narasengaga ariko mvuga ati wenda nimura n'umuntu ubizi ubirimo neza wenda azansengera mfashwe wenda azansengera nanjye nkizwe njye mu murongo ariko umwe nizeraga ko nibura yananjye na muri uwo murongo niwe nkunkuyemo ubwo urumva ngaho ntabwo waba ukigiyemo neza niyo mpamvu nsigaye nsengera iwanjye mu Kagarama wanjye mu nzu pana ku rusengero hehe ubwo namenye ngo nakoze icyaha nkamenya aho nihanira ushobora kubwira noneho nk'umuntu ubu ngubu urimo kujya ku rusengero muri kano kanya rero nabwo agikizwa birimo neza mugira inama yabire wowe usenge mugira inama yasengera iwabo kuko n'ubundi bari bamusengera nabo ntabyo bazi nabo ntabwo bazi ibyo barimo kuko igisandiri ntabwo nzicara ngo mpfukame pasiteri ndamburiye ikiganza ngo ari ku nsengero nzi ko twaraye turyamanye no ntibibaho nese ugera gusengera mu biki kandi nabyo gusengera n'abasanzwe abikora ariko ntabwo ari abapasiteri bose ntekereza ko ari guhindura wenda ukajya aho bafasha neza reka nkubwire ntabwo navuga ngo nabo muri ADPR gusa n'abandi bo mu yandi madini ariko nabwo si abapasiteri bose ariko ikindi nacyo abenshi barabikora kuko nagiye mpabwa nk'ubu nkanjye wenda ngira amahirwe ko nabivuga mu gutya kuri social media ariko hari abatabasha kuba babona ubwo bubasha cyangwa ayo mahirwe nagiye nkora nk'ibiganiro ku YouTube channel nkabona nk'abandika mu makomenti ngo nimba atari runaka ashaka ngo ni runaka kuko nanjye ndamuzi impamvu byanditse ni uko bifitiye ububasha ni uko nyine bifitiye gihamya hari n'uwanditse aravuga ngo njyewe ngo ari umupasiteri ngiye gusaba akazi ngo abanza kunsaba ruswa y'igitsina kandi ari umushumba akazi gasa nyine urumva abapasiteri bafite wenda kandi gasa gasanzwe ariko mbere y'uko akaguha akabanza kukwaka ruswa umukobwa arandika ati narayimwimye ariko nababajwe n'uko wagiye abo yagiye abagiye bamuha yagiye abakodeshereza n'amazu n'iki ngo kandi akahindukira akajya mu rusengero akigisha ijambo ry'imana njye ntabwo mbivuga kuko mba numva ko ndi gutwika mbivuga ko mbabaye kubyara nkomerekeje no
byawe hari ikibazo kiri kihutirwa umuntu wanditse message ati mbwiro mukobwa kwagira kuri kwinshi kandi sometimes ntago biba ari byiza yubaye kandi bishe famiye ari musanze undi message nasomye mbere aravuga yavuze ko akenshi ngo abapasteri bagushwa nabo nabantu ariko bashobora kugushwa n'imyambarire y'umukobwa cyangwa nuko yigaragaje ibyo bintu bivuga biki ariko nabwo mu byibuke yuko naba pasteri burayo umuntu waje kumugira pasteri hari izindi mbaraga bamubonyemo kandi imyenda twambara itubwira kuzwi ikirakozwe ngo tuyambare nimba pasteri barakugize pasteri kubera imbaraga bakubonyemo mpamvu nge batamungize nuko nyine babonye ko ndi kinyabyaha n'umuntu sibyose nuko nyine ko ndi kinyabyaha ariko we pasteri bakugize pasteri kugira ngo uzunsengere nyizwe ariko se mu gihe utansengere ngo nyizwe ahubwo ukagushwa nanjye urumva dutaniye ubwo nawe uri umunyabyaha nkanjye muri make ubwo ikintu kigukingira ni izina gusa niho wabonye shitani agushima Where are you? Pastor, wababwira iki? Niho wabonye shitani agusha imana. Ngumu pastor uri kutwumva nona. Cyangwa mama. Ngo muri make kuko imana bura tuzi ko imana ifite imbaraga nyinshi kuri za shitani. Sibyo? Kuko nayikuye mu ijuru irayirukana. Bivuze ngo nimba ngende umunyabyaha nka wandusha imbaraga pastor. Mfite n'uburenganzira bwo kumukura ku buyobozi ariwe. Nkuko nyine shitani bayirusha imana ubushobozi yayikura mu ijuru kwabaye ntako abantu benshi ntabwo bakoresha ukuri ngera ikindi mo ndakivuga kandi kimbabaje ndakikubwira kugira ngo wumve ko nababaye kantuzongere n'ukumbabaza nimba umupasitori uzi ko yambabaje ansaba imbabazi ibintu byarakubabaje byarambabaje byarankomerekeje nimba ibintu bigezeho byagenze gute kugira ngo ni iki gikomeye cyabayeho usibye ibyo uri kuvuga byatumye mvuga ngo noneho ubundi ntagikwe nta myaka ijana reka mvugisha ukuri ibaza wagize bihane ni igiki cyakubayeho kigaprovoka ibaza aho ni ngeze nica no mvuga ko ntazongera gusubira mu rusengero nuko nyine nzi ko nakomerekeyemo nubwo nari ndimo yes nakomerekeyemo nyine umwe nafataga nk'umupasiteri umwe nafataga nk'umuntu ukomeye niwe nyine wanyubuye mu nzira yo kugwa ngiye ningize ugana n'umupasiteri uri kumva wumve ngiye n'impamvu wenda abantu bamburayiminga ntacyo nabavuga ko nyine baba bafite uburyo babibonamo ariko nge sandi niba mfite impamvu mbivuga nigeze kuganira n'umupasiteri ndamubwira nti ubundi kubera icyo ukora bino bintu ugahindukira ukajya mu rusengero arambwira ati biriya ni akazi mba ndimo ariko aha ngaha mba ndi mu buzima bwanjye busanzwe buri purive ni akazi k'umupasiteri ni akazi nyine nk'uko iva yicaye kuri televiziyo nk'uko iva yicaye aha ngaha ntege nawe barahembwa ku kwezi ni akazi nyine ariko hari undi nawe wigeze kwivamo turi kuganira arambwira ati Sandrine nge nagizwe pasiteri kugira ngo nguyaguye abantu baze mu rusengero yes iryo jambo ryangiye mu mutwe n'ubu ntirirambamo yarambwiye ati nagizwe pasiteri kugira ngo nkunde nkurure abantu nyine mbaguyaguye kubera ko afite akarimi keza kubera ko ari imboga neza mbwiye ati bivuze nabwo impamvu nari mbimojeje sinzi icyo kuba turimo turagana nyine atabivugaho gutyo ariko ameze nk'afata mu mutwe nambwiye bivuze ngo uri pasta nyine kugira ngo ukunde nyine ukurure abantu baze mu rusengero kubera ntibikurimo ampa izindi mpamvu zidafatika ariko urumva nyine iramuje kumbwira nyine kugira ngo kare ku mutima gasesegara kuki ku munwa rero ngiye mfite ibintu byinshi byagiye bituma nkomereka niyo mpamvu ngiye sandi nubwo mundeba muncire imanza muntuke mugire mute nta muntu uzaza kundambura ikiganza ngo ninkizwe imana nibona ko nkwiye gusubira mu rusengero ngiye nzasubiramo se nkubeshye Nihatare twigire ku muziki. Twigire ku muziki. Acho batumvise. Bagusha intama z'Imana witeka wabarire. Umuntu aravuga ngo buri mu intama yayoba. Ikongera ikagaruka ikayoboka yanzira rero yabyo ikongera kagaruka mu murongo. Ariko wayiyobeje ntazababarirwa. Bomba niyumve. Yumvise. Ijambo ryatanze. Ku muziki. Ku muziki mbere yuko tugana ku musozo ko kapo naba batangiye kutwereka ko amasaha agiye kugera
niki abantu indirimbo zawe kwanze ubuziri hehe ziboneka hehe indirimbo zanje urandika Sandra Gihana ukurikire ibyo nkora nyine kuri YouTube channel yanjye hari indirimbo nyine hariho ni indirimbo nkiririmba muri ADPR mushaka gukurikirana mu buzima bwanjye urayibona Instagram ni Sandra Gihana uramfollowinga nyine kuri cyane ibikorwa byanjye n'undi munsi gikire abanyanga bankunda mwese Imana ibamire umugisha ndabakunda cyane Ati okay ni Joseph ubwira uwo mukobwa ndamukunda cyane se nimero ye yaze yazitanga ndabemera ati aje kuri Instagram n'ibikire ni Sandra Gihana ati ati ni Emir parenthèse parenthèse techno ndi gatunga gusa Sandrine ararenze kweri naho abo baji nabaho kuri nibyo ko ntamiyaga nitweje ni kibiharagara cyo nuko ashaka kuba n'abantu benshi ati umva Jaco umukobwa tubyumva kimwe idini ryacu n'imitima yacu Jaco nta madini tukigira pe ati Sandra aratangaje kabisa avugisha ukuri kabisa kandi afite ijwi ryiza umubwire ngo kuraje ni rwego rwa magana yego hanyuma bitewe nuko amasaha tuba dufite abari makeya kugira ngo mukurikire n'izindi gahunda zigiye zitandukanye kuri BTN Sandra turacyamufite turaza kuganira nawe birambuye ikiganiro muzajya muragisanga kuri YouTube channel ya BTN TV Rwanda niho muraza kugisanga hanyuma Sandra tugana ku musozo kugira ngo tange studio niki umva wabwira abafana bawe abakubona bagashyiraho comment ziri negative abagutekereza utari wenda niki umva kikuri ku mutima n'abafana bawe muri muzika n'icyo nababwira ndabanza gushimira nyina abafana wanjye muri rusange kandi ikindi kintu gikomeye ndashimira ababyeyi banjye buri yunzi kumubyeyi wanjye mfana niyo utamfana niyo utamfana fakonzi kumubyeyi wanjye mfana buri mubyeyi bari uwa mbere buri kintu umubyeyi yahanze nyina bayacyanze rero ndabashimira cyane n'ababyeyi banjye muri rusange kuba nshyigikira mu byo ndimo abafana banjye muri rusange namwe ndabashimira mugumeze mu nshyigikire ibindimo wasanga ariho Imana izansubiriza ntawamenye yes kandi ashimana yo mu ijuru ukomeje kubana nanjye benshi baramvuga bakamvuma ariko nkakomeza nkitwa Sandra Gihana nkimanukira murabeho Ayaratse dushimiye abantu mwese twabanye muri Shopping Friends kuva ku isaha y'isatanu tukaba tugeze nyine ku musozo tugiye kureka Fabiola cyangwa se umwe muri Karera aza akavuga abagezaho amakuru y'amanywa ayaratse ku munsi w'ejo kuwa gatanu dufite iyindi party tu tuzakomeza kuri ya nkuru nyine twababwiye ejo izakomeza hanyuma mwakoze cyane abantu mwese twabanye mwese abantu bagaciro reka dushimire Kapo Irene ndetse na Clovis bari bari kuri technique hanyuma Sandra nawe wakoze kuza murakoze buriya n'ubutaha izo ndirimbo zo bazakomeza kuzikurikirana baraza gukomeza kuzibona kuri BTN TV na nyuma yaho bajye no kuri YouTube bakore subscribe twe nakagaruka cao.